nta nubwo ngaho sinindi wajya gufata umushehe njyewe ariko ubundi ubwo buri murareba shehe gutyo kunsakuriza mwagezeho ngeze murakoze Kazana urumva niyo yagize ikibazo urabyumva ceceka maze iminsi ndara nabi ngira ngo umwana wanjye mufasa waje tukavugana oya ntabyo mubwira mama humura pe ni uraho rero mufa narimba ku bino tuvugane natwe tugukumbuye kumenya ufite akantu maze iminsi urya cyangwa wese urasa neza mwana nawe urasa neza ntabwo wamenya ko wari urwaye ngaho rero ndaje uvuge hari ibintu nshaka kuguhereza ariko mwana wa umeze neza ariko urasa neza rwose imana nikomeze bankarabirize bana banjye ibambike umwenda bita umushishiro imana ibashishira ibahishe mu mababa cyane mbese wowe wari umeze usibye wenda uburwayi ariko yewe ubu ntatse umugongo uri hano wakwirukanka ntabwo waba ukinyegereye umugongo wenyine birumvikana ariko nizere ko ari umugongo gusa nta kindi kibazo kiri ahantu namwe mfite hazima ariko ngeze hano ndumva hari ibintu biri yewe niba biri kumanuka bica mu mano niba biri kuzamuka bizamuka mu mutwe nuko wari udukumbuye wenda ahubwo ndumva hari akantu gahindutse na ya miti nishatse nayijugunya sinya tugomba kuyimara byaba ngombwa tugashaka n'iyindi iragatsindwa oya mama ntabwo wareka kumimira iragatsindwa na data wambyaye nta yindi nzamu nese ako kanya ubu urumva wakize umeze neza ku buryo utazongera ni nkabya ndanywa cyane inzoga cyangwa icyejo mu gitondo kire yose ugomba kuyimara n'ubu utarakira neza tuzashaka n'indi miti akantu uribwira se ariko mama nawe cyangwa ushaka nakumenye urasa neza wagira urasa neza nk'umuntu wagize mbese uri kubona hari ikintu kiriho bikiri bitoya gasoro kinjiye vuba amezi 2 biba bimeze biti ariko mana umwana wanyu uzajya mufata kubyinisha Sheri baby niko amasaha yagiye imyenda yanjye iri he Media Nansko yashyize mu ese ko agomba kuzana imyenda mu gitondo akayishyira hano umukobwa se niwe ubishinzwe ese ninde ubishinzwe ni njyewe muhamagare Medi sabwi ndi mpawe ubu uri kwitabira he bino hano imyenda yasobuje iri he
ntabwo ari ndi kubaza ngwino hano imyenda yasobuje ndimo ndabaza imyenda yanjye iri he icyo mbabaza ese ntabwo nuze kubaza ngo imyenda iri he narimo niba ukabona yishize sanze ejo narayimesuye yankakuma candayanikira mu cyumba cy'iwanje mu cyumba cyawe yego imyenda y'umugabo wanjye ba mu cyumba cyawe bwari bwije mwari mwamaze kuryama nembra ndayibika ndayibika mu cyumba cy'iwanje okay genda cyo avuga kandi nabyumvishe genda ese wowe urige cyane muri uru rugo mbwira urinde hano muri uru rugo hagarara hano bombavu ngore muri uru rugo imyenda yanjye nambara iri mu cyumba cy'umukozi iri mu cyumba cy'umukozi ese umukozi niwe ntunze cyangwa ntunze wowe ese ubukira ngo nzakora iki basi mbabara ntabwo nkubabarira iki ibyo wakagombye kubimbwira uriya mukobwa ni namubwiye nyine ngo afure imyenda ntayirangiza yize amahane urabwira umukozi ukayo icyumba cyanjye ni kinini kirimo garderobe ibintu byose birapangwa hari Cacarico. Kwanza ni gute mva muri douche karenda iyo nza nkagera hano muri salo imyenda yanjye itari yaboneka wowe wicaye hariya cyangwa uri murazenguruka mu nzu
sobanurira. Mbabara ntabwo bizongera. Reka nkubwire rero. Bisa nkaho ngewe ntacyo maze kuri wowe. Bisa nkaho utazi agaciro kakuzanye mu rugo rwanjye. Usa nkaho mbese nta kintu na kimwe wemerewe nk'iki. Ariko nawe bivuze. Umukozi niwe uzazana inkweto, amasogisi, imyenda y'imbere, amasengeri, buri kintu cyose. Ese ubundi si byo byamuzanye? Ibyo byamuzanye. Byamuzanye nyine ngo wowe wazanywe n'icyano. Wazanywe n'icyano wowe. Yese naje kumesa. Icyakuzanye muri uru rugo nta na kimwe wigeze ukora. Uraho umeze nk'ivaze hariya sukamo buri bintu byose hano. Urumva? Urarya, uranywa, ukaryama mu nzu nziza, nta kindi ukikumariye hano muri uru rugo. Ako bundi mu mazu yawe birugura ata mu mazu ni mazuki. Okay. Ndumva rero umaze kubyibuha, umaze gushyira mbese ibuno nyuma, umeze neza, urakeye, usigaye no kujya unsubiza uko wishakiye. Kandi we nta nicyo namariye. Hano utwa n'uyu musego nka wicara nkamenya ko mufite. Nakuzanye hano kugira ugira icyo ukora muri uru rugo, byara umwana ugira iki. None uraho umeze nk'ikintu uza gusa. Wewe ibintu by'umwana bizanye gute? Ntabwo nemerewe gukomeza kwirirwa ntunga ikintu hano kimeze nk'ikitagira umumaro. Rero reka nkubwire. Genda ndarambiwe. Iki kintu ntabwo nzongera kugisubiramo. Banze nkubwire. Ukora ibishoboka byose mbona utwite. Nintabibona umenye ko nari bwongere gusubiramo muri renge. Umuryango winjemo n'uyu nguyu. Basi mbabarira. Ntabyo kukubabarira. Yisange nta mwanya mfite. Ngenda kubwira n'amakosa ukoza ukora hano muri uru rugo buri kimwe cyose. Warangiza ukazamura umutwe utarimo ikintu na kimwe. Mumunga ibintu n'by'umukozi. Basi nyuma. Ntacyo numva. Numva iki kuri wowe? Wewe nakoze amakosa pe. Umva nkubwire. Mbabarira. Ubutaha nzongera gusanga imyenda yanjye iri mu cyumba cy'umukozi. Nzakudunda wowe. Utanzamurira ibibazo mfite mu mutwe wanjye. Ndacyari mu bintu byinshi mpiga na mama wanjye ndacyari gushakisha nawe. Akusishira ibyo bintu byose ubizanye uteye imyenda na mama wawe. Birangire. Ewa we. Aho ndebera wallahi. Umva. Nakumva mwana. Akira. Ngunu nure. Ngunu nure. Uturi biki? Ngunu nure ariko. Nahibyuzanye. Ngaho ndebera wallahi. Akomva iki mwana. Ndebera. Ako wabuletse. Wabuletse. Ngarebe igihonge cyo Umva. Umva maze mubwira ahubwo. Oya. Banza wumve. Wowe muri sinajyaga nkubwira ngo tujye twigira mu nkengero z'umujyi ni wabari boro nzima. Ikizanye mwizo givuga ni boro nyabaki. Ubaze boro yamezeho. Gutoragura imyanda. Ibaze boro ariko n'ubu ntaratura n'ubu nyikore. Uyo boro yumva ute? Basaze mwana. Ahubwo se ntabwo uzi boro nzanye. Iki cyumwe nikivamo igikurikira hazaba iki? Hazaba iki se njya mbimenya ko nanibuka n'inge navukiye. Hazaba irayidi mbesire. Uretse irayidi ni uzanye muri iki gifu. Oya ntabwo ari irayidi ariko nayo urumva ni nkari. Ntabwo yumvishije nzanye ihene. Ihene urabizi ko ziba zihenze muri kino gihe. Ihene yose. Biko mukuntu se inahebeba. Ahubwo wowe none se ushatse kumbwira ko nose ni wikore mwana nikoreye nyine ave hano turaza kuvugana ukundi ubwo wava mu magambo menshi ntura oya ubureze ngurutse uje baba banje nture buretse utanjyana nayo nyine nambika hasi ukuboko ihene ihene iranduje cyane uri kumva uzwisamba bikiba buretse gatoya maze nkubwira ibintu nawe inkoreye wowe buretse maze nkubwira ibintu nawe inkoreye udahari umva ndirukanse uri kumva uzi noneho injuga zinsabye kugira ngo nyirashijye muri no mufuka wowe uzi nohene oya buretse gatoya utari wambwiye muri ngo tujya
wari ku iteka ryose ubundi iyo wese kuba ushaka kujya kwiba mu ntuze uba ushaka kujya kwiba mu mujyi ujya kwiba mu nkengero z'icyaro nta muntu nta nubwo ngaho sininde wajya gufata umushehe njyewe ariko ubundi ubwo buri murareba she gutyo kunsakuriza mwagezeho ngeze murakoze Bofre nahundi ntago nakubwiye wenda utazambona ndaye rimwe kabiri se wavuga uti se musore wanjye bimeze bite nkuko ejo nakubwiye akazi nabonye kari hano hafi ya hano mutuye dore ni muri rwa ruganda ruri hano hirya kwa wa muzungu sinzi nimba umuzi hariya niho bampaye akazi ndavuga ni mu gihe ngishakisha inzu hano hafi kambe ngiye kwa sister cyangwa se kwa Bofre ndabizi ntago mwanyima indaro oya ntago bishoboka nibikabeho nibikabeho bimari igihe gitoya chapa akazi ubwo nimara gufatisha mbonye akazi keza nzahite comoka tu nanze ko twakwicara ntarabikubwira buriya umuntu aba agomba kuvuga nibyo byiza urabona se Bofre buriya icyo kintu ngiye buriya ikibazo cyari cyari ukuba wenda numva ko uba hano hafi naho kuba uri hano byose ni byiza cyane turabyishimiye nabibundi rwose ikibazo aho byari kuba iyo tubona uza hano umbwira ngo ucumbitse hano hafi kandi ari kwa mushiki wawe ntago byaba ari byo naho ubundi ahangaha rwose Kayuri isangane nk'iwawe urumva turakwishimiye cyane murakoze cyane urumva kazi nibwo nyigatangira ndacyari mushyashya urumva discipline ni nyinshi cyane ariko kahise kakuyoboka uko wagera mukamazemo imyaka urumva ngende adapta wagira ngo kamazemo imyaka kabisa ariko ni adapta vuba kuko bahise bamanaga poste ko babonye amashuri nize bari uburyo mbyitwayeho igihe gitoya tumaranye aho ati uko no kuvuga indimi nabyo biri mu bintu byamfashije kunzamura byihuse birumvikana kumva mu minsi mikeya nanjye Babusha. Mwiriwe. Babusha najya mu byutsi twaducira cyagiye hadusigaye muri kubiri. Cyagiye tubimura se suko mwatwimura amafaranga mufite ngo hasigaye mu muzatwaye. None se ubundi wowe gute wowe ubona abantu barimo bagenda none ukabatangira mu nzango urimo urabicyuza? Ako sinabitsaga twaducira cyagiye tubimura amafaranga yasigaye muri ako mwatwaye. Tuducire. Cyagiye tubimura se suko nandi mu bantu baba. Bimura vande. Bimura ba. Inderane. Suma ushaka nyibuka kuko no kuri gifirigo cya cyakiciye umugongo. Uba abantu bose batwimuye uri kubona isura yawe ari yanza mu maso mvuge. Ntabwo ari ngombwa nda kunyibuka ariko byiburi bicaye birabyibuka ko mwabidusigaye. Ako sugura ari bugasanga ayahe mafaranga nabasigara mu mwiki. Twari twumvikanye. Ubwo twafatanye amafaranga ngaye kurya nagusa. Yari 15 mu 12 asigaye 3. Tiya abandi. Bagenzi banye twari turi kuri muramwa ngo ngenze kugaruka mu gitondo kuva uwo munsi ndaza ngasanga buri gihe hafunze. Ako se urazara akazi ufite mu rugo uje kuba umuzamu basi tugusige ku gipangu w'umuzamu wicare kiri. Ikindi nge na ikindi namubaza. Amafaranga ngahe ngo 3. Twebwe tugusigira amafaranga 3. Yameze neza cyane. Oya byatangiye ahubwo kandi bigaragara. Byatangiye rwose. Felicitation ahubwo hagataho ngaho
urumva felicitation kabisa no kuza bajyana nk'ahantu nyine tugasangira n'ako gakoko tukabiserebura biremewe nta kibazo rwose turahari naraye neza naraye neza ntabwo umubu ugezeho oya ntabwo numvaga hahumura nko muri ntuza neza ibyo ni byiza rero uburyo iyo umuntu yaraye ahantu akaramuka neza aba ari byiza cyane abizi hano nta kintu ntababurana ikindi kikabeho icyo watubonera rwose aho buvure hanyuma se konje izageza ryari bo urebye nsa nkaho nyamazemo iminsi mikeya ariko wumva ishobora kuzamara indi minsi ntabwo ndabimenya njye se ko hari igihe banantungura hari igihe bampa kunji nkagenda ngo y'ukwezi najya kubona nkabona mu byumweru 2 barampamagaye ngo hari ibintu biri gupfa nkahita ngenda nirukanka nkagenda narwambaye tugomba mbenyereye abantu b'abapapa kwirirwana n'abagore babo ari igihe bibajena ntabwo bumva bikujena rimwe na rimwe mba numva ari byiza niyo mbonye nk'akana k'agahungu kanjye nyine gatambuka mba mbona ari sawa cyane noneho nyine urumva hari n'igihe no kwirirwa mu rugo nyine nk'abantu b'abagabo hari igihe bituvuna umuntu agasohoka akagenda akajya kureba abandi bagabo ibyo ni ibintu bisanzwe ariko rimwe na rimwe biba bikenewe buriya biba bikenewe ko nabonye abagore baba bashaka kubona keya z'abagabo babo hari abo tujya dusangira agacupa nkumva umugore yahise amuha ati ukumva nyaboneka ati uri hehe kumva yewe abantu biki muzajya mutubwenge musare mwibagirwa abantu ngo babataye aba baba bashaka kwiba yewe abonye tugenda bati nabegera nkabakora amakosa niba ubushaka gusaba saba neza ubwira umuntu ati mpa ese urashonje tugende mu rugo tukugaburire ukanse nyuma y'abandi bantu bose ngo mbishyuze ufite urashonje ni wariye waburaye ukeneye aho uryama ukeneye iki ibintu byo guhagarika abantu bigendera mu muhanda nabahaye imbaraga zanjye ko mwakanyishe bikara wagiye nde mwebwe jewe ubahamagaza no mfite imbaraga zawe sisi umuntu arakena yagera akasara mu mutwe ko abatindi mu mutemi tuba dufite ibyacu tuhagazemo tuba turi mu bintu byinshi dutekereza ku maproje twenda turi ku mutwe twishyura amakredi none uri muraza uduhagarika mu nzira uzajye wiga ikinyabupfura sibyo niba utararezwe wararerewe muri toyi warakuranye n'ingurube jya ugenda arizo ubana nazo urumva abanyana y'imbwa nindira uwakubona akambona hano mu muhanda ndi kuburana nawe hejuru amafaranga niba ari ibihumbi 2 niba ari 3 ubwo yatekereza yagira ngo narasaze cyangwa nayamaye bikarangira se basi nimba ari make wewe muri mide ese yibugeze baza abagenzi bawe ngo baze babahaye amafaranga ngahe ngiye amafaranga navuganye namwe nare yabahaye niba barakuriye niba byaragenze gute ntago mbizi siko nabahaye ngo zigire mute mugabane ibintu byo kuzitangira abantu mu muhanda n'ikindi gihe nizo uranyumva neza ntazujya kukubona inyuma yanjye akawanyana y'imbwa niba ushonje barakwambuye turusha amafaranga nese muyama nyine bikarangira tugende reka nkubwire n'ubutaha ntuzongere musabiriza mu muhanda mwigize imbobo barangiza ngo mwakoze mwakuye amaboko mu mufuka mugakora basore bikije ko mutagishaka gukora mwambwamwe yajyanye imana izanyishyurira ariko toka mbesiri imana izakwishyura imana sura yizi wowe imana ivugana n'abakene abantu babaye bati wewe wajyaga kuzana amabandi nkaye ngo dukore ntago nzongera koresha abatindi batagira iki